Nahoze mu gisirikare. Jesus. Muri bataliyoni ya 9, unit ya 10, muri Omega 456, mfite ipeti rya lieutenant. How many times would they tell you? Ndagira ngo abantu mwese muri hano mutuze, tubanze tumenye situation ngo imeze gute, ubundi tumenye uko tuyikemura. So turumvikana? Wowe wabaye umusirikare? Kuko ibintu uvuze ni iby'abasirikare. Ntabwo dukunda kwiyemera, ariko nabaye umusirikare kuva 97, gusa nza kukivamo kubera ibibazo by'uburwayi bwa diyabete. Ariko nk'uko ubizi, baravuga ngo "Once a soldier, always commando." Bibonyemo iki wowe kugira ngo bagenzi bawe bavuge, we ntuvuge? Always commando. Kuko na nka tuji ibyo babivuze mu masegonda ngashize nibwo ukibivuga, kandi birasa ko mubivugira rimwe. Biragenda gute? Babisubiramo, afande. Mwakabaye mwabikoze. Uzi kwitwara nk'abasirikare, niwe wa nyawe. Ariko se ko Nyakiso muzi kuva kera muri karitsiye? Kera ryari? Ntabwo yakubwiye ko yakigiyemo 97? Icyo gihe we Nyakiso we wari umuzi. Ahubwo twitware neza, ko abasirikare ntibakunda ubugoryi. Kandi nabonye ari wowe ubufite. Ni tekinike y'abasirikare nyine, babanza kwigira inzanga kugira ngo bakurebe. Ngira ngo ntabwo mwanyumvisha, ariko nababwiye ngo musubiremo: "Once a soldier, always commando." We kuvuga nk'uwaburaye. Mumu man. Nyamirambo, kubivuga muri tenor y'abagore, ijwi ry'abagabo ntaryo uzi? Ntabwo ndaryiga. Bararyiga ko barivukana se? Sawa, uri gupanga kuryigira he? Afande, ariko wibuke ko dufite abantu bashimutiyemo hano imbere. Ndabizi, ariko buretse, ikinyabupfura nicyo cya mbere. Urahumura ikinyabupfura utari muzima se? Tukabanza tugatabara barimo hano. Noneho nasaze. Ntabwo wasaze, ariko nanjye ntabwo nasaze. Tuza wowe. Ubu se nkubwiye ko banyohereje hano kugira ngo nkurikirane iki kirego, wabyemera? Ko utabimbwiye? Igipolisi ni icyawe se? Wetin be this? Ni akarima ka papa we ku buryo ibintu byose bagomba kubikubwira? Yewe, banyohereje hano nk'umuvetera. Situation yose naje nyizi, nuko nabanje kwinyiza hirya no hino, ariko naje nyizi. Muhumure, ahantu ndabakura. Natwe twahikura, ahubwo bahakura ni abashimuswe. Namwe bitewe n'ukuntu nasanze nta organisation mufite, mwinjiyemo hano cyangwa mwashiduka namwe babajyanye. Sawa, ntitujye kure. Abashimuswe ni bagenzi banyu? Ni bagenzi bacu rwose.